mbore abanyamurenge mwese aho muri ndetse n'imvukire za Minembwe kuko uyu munsi kuva ejo nkaho habaye igikorwa kitari cyiza aho hapfuye umwana w'inzirakarengane rero niyo mpamvu twashatse kwegera umubyeyi mubona imbere kugira ngo kutubwira ko make urupfu rwatangiye n'uko rumeze ndetse n'umutekano muri rusange muri Minembwe ariko reka tubaze tumusabe kwibwira abatamuzi kugira ngo aze kubaganiriza mwamumenye tubaye karibu murakoze nitwa Ruvuzangoma BBCNKD hagarariye sosiyete sivile hano mu Minembwe yego kuba tumva sosiyete sivile ni kuri uruhe rwego abantu urwego rubwira abaturage rero amwunganira sosiyete sivile ni umuntu uri hejuru y'amamitwarite yose niko kuvuga kuko ari nk'umuhuza w'amoko yose yamoko ashaka guhura mitiwarite abari hejuru yabo muramwumva rero birasobanutse hanyuma umunsi twabonye abanyeshuri benshi baherekejwe n'abana muri Minembwe igikorwa cyabo cyatewe abanyeshuri n'abarimu n'abakofi babo bazindukiye hano mu myigaragambyo bitewe n'uko hari uwabo wishwe ejo nimugoroba akarengane yishwe n'umusirikare wa Kongo mu gihugu niyo mpamvu mwabonye baza ese mu kuri buhari mwaba mufite ibimenyetso bigaragara kuko yaba yarishwe n'abo bantu muvuga yego yishwe n'umusirikare yaranafashwe ari hari muri brigade tuvuyeyo sinamubonye n'amaso ariko ari muri kasho twahageze batubwira ko bamufashe yego abyaba byaratewe n'iki nta mpamvu n'imwe batugaragarije abayobozi babo bagerageje kuvuga ngo n'umusirikare witwaye nabi basaba imbabazi bavuga ko agomba guhanwa n'inzego z'amategeko y'igihugu ariko deja igikorwa yari yakikoze yari yamwishe nirwa rwango ni kwa kutubaha uburenganzira bw'ikiremwa muntu nibibasanzwemo ntabwo ari ikintu twebwe cyadukanga cyane gusa twari tutaragera aho twobona bica abana kuko impfu zo za hano ziramenyerewe murabizi ko uyu mwaka ushize mu kwezi kwa gatandatu hari abandi bantu bishwe hano mu madegu bishwe n'abasirikare ba leta si ishasha rero ariko kwica abana ni ibishasha rero uhagarariye ndavuga kuko uhuza amamitorite menshi ese mukuri guhari zino mpfu ziguma zivugwa mu bwoko bw'abanyamurenge ese nibo bonyine cyangwa ni mu yandi moko hano mu Minembwe ntabwo ari abanyamurenge bapfa gusa n'abandi barapfa ndetse ejo ku manywa saa saba hari umwarimu wigisha hano kuri Institut Kivumu ni umushi witwa Delphin umusirikare yaraje aramuhohotera aramukubita n'ubu yanteretse imibyimba afite ku ijosi yaramuagresse si uwo wenyine hari n'undi mugenzi we wambwiye ko mu kagoroba bari mu kwinjirana mu mazu bakabaka amatelefoni kuvuga ntabwo ari abanyamurenge gusa kandi njyewe ntabwo mbagarariye abanyamurenge gusa ngo ari bo mvugira hariho za mitiwateza ibishinzwe hano mu madegu uko niko bimeze muri iyi minsi hari imyitwarire mibi cyane y'abasirikare baragenda banyanyasa bagirira abantu rero mwaba mwaregereye inzego zibishinzwe nk'abakuru baba bahagarariye kugira ngo mubabwire amakuru y'iyo myitwarire mibi y'abasirikare babo nta gikorwa na kimwe kiba tutababwiye hirya y'ejo ejo hari ku cyumweru hirya y'ejo kuwa gatandatu hamanutse umukoloneli uvuye mu Mikenge witwaye Kembe azana n'ingabo ziwe n'imodoka baraza umuhanda wose kuva mu Mikenge ushika hano uzuca mu Karingi se mu Karingi bakora amarorero bararasa bica inka binjira mu mazu y'abantu barapfiye baraza bageza ahantu hari Orfelina ya New Hope hano irundu bararasa bayirasaho Imana irakinga nta mwana wapfuye baratambuka bashika hano n'uwe Kembe ari hano ni ibintu bakora ariko tukabyiyama ejo bundi kuwa kanira ngo nibwo abasirikare bagiye nanone mu Gahwera bagarukira ku impfunsi bayobowe na koloneli wabo umuyobozi uri hano wa brigade ni Rwabisha bashitse nanone bararasa batera masasu n'amabombe mu mihana y'abaturage Imana irakinga nta wapfuye iyo myitwarire rero baza babikora ako kanya tugahita tubabwira ko bakoze amakosa kubiyama no kubereka ko bakoze amakosa nta nanimwe turabireka tuzo tubikora yego rero umuntu wese yakwibaza ati ibyo bikorwa nk'ibyo ngibyo kuko igisirikare cya leta kiba gishinzwe gucunga abaturage umuntu wese yakoze ibyo bintu biterwa n'iki nibo bashobora gusubiza njyewe sinabisubiza ngo menye ikiri mu mitima yabo ariko rero twebwe turi ba victime tubona ibyo badukorera tukabyiyama tukabasaba kubikosora ariko nibo bazi impamvu ikiri mu mitima yabo nanjye ntarabasha kumenya cyo tuma umusirikare w'igihugu akorera abaturage ashinzwe kurinda amakosa
yego tugushimira ku mwanya waduhaye rero tugira ngo turangize aya makuru wagira ubutumwa wagenera abantu bose muri rusange ari ababyeyi bapfushije ndetse n'inzego zishinzwe umutekano w'abanyagihugu mbere na mbere ndashimira abaturage ba Minembwe kundi babyitwaramo ni abantu biyoroshya cyane bakabyitwaramo neza muri ibyo bibazo bakihangana ubundi kandi ntanga pole ku muryango wabuze umwana n'abandi bose bahohoterwa muri santere y'Amadegu ndetse no mu mihana y'ikengero zayo bakomeze bihangane igihe kizagera wenda ibi bihinduke tubongere tugira amahoro nk'ayo twifuza kugeraho kabona asaba abanyamurenge bose ariko kandi n'andi moko atuye mu Minembwe gukomeza gukundana gukomeza kubana gufatana mu nda ubuzima bukomeze ntihagire umuntu ubyegeka ku wundi muturage abaturage bagumane hamwe bafatane mu nda bakomeza imirimo yabo urabona ko ibigo by'amashuri hano byigisha abanyamurenge n'abatari abanyamurenge hariho abanafunzi b'abanyamurenge n'abatari abanyamurenge urwo rukundo n'ubwo bufatanye bugume hamwe hanyuma twese icyo kibazo dukomeze tukivuge wenda kizagera mu nzego zibishinzwe z'ubutegetsi bwo hejuru bazagera abantu baduhindurira wenda iyi brigade yitwara nabi bagera abasimbuza baza n'abandi basirikare bitwara neza tugira amahoro hari icyizere cy'uko bahinduye brigade kuba nkaza kagahenge bo kubera ko iyi brigade ariyo yadukoreye byinshi kandi igihe kirekire turatekereza ko bayihinduye wenda hari ibindi byahinduka abo bandi bashaboza wenda boza n'indi myitwarire tukongera tukaganira tukareba uko twakorana naho banoho barasa n'abamaze gukora ibyaha byinshi cyane ku buryo bakomeza kubikora nk'abantu barangije kwandura uko bimeze yego hanyuma ku nzego ndibaza kuko hano mu Minembwe barebwa nibukavu ese bari abantu nta contact cyangwa se nta communication mugirana nabo turayigirana tutanga raporo zacu za gisivili nabo bagatanga izabo za gisirikare ariko nta mpinduka turabona zifatika yego sawa turagushimiye rero ubundi dutanga pole no kwihangana ibihe bisaba bigenda bihinduka mugire ngo ibihe byiza murakoze yo kubonana na societe civile twashatse kwegera n'umukuru w'urubyiruko kugira ngo nawe yagire icyo yasangiza abantu ndetse yagerageze no gutanga umuco kuri iki kintu cyabaye kuko ni ikintu gisa n'icya bahaye kibi cyane ubona abaturage benshi baguwe nabi batameze neza hanyuma tugusabe gutangira kubwira abantu hanyuma uze urakoze cyane amazina nitwa Cyubahiro Mutara Jean de Dieu twafagariye abasore hano mu Minembwe tumaze iminsi duhura n'ibyago cyangwa se ibibazo bitandukanye abaye none aho umusirikare ushinzwe kuvuga ngo arinde abaturage afata umupanga atema umwana w'imyaka 16 umunyeshuri uragiye iki kintu ni ndengakamere niwe wagombye kumurindira umutekano ariko ni umwambi w'ubuzima tukibaza ati se aba bantu baje kuturindira umutekano cyangwa baje kuduhungabanyiza umutekano kutubuza umutekano wacu cyo ni ikintu kitubabaje kandi kibabaje abaturage kibabaje ababyeyi kibabaje abarimu kibabaje abanafunzi bagenzi be kibabaje uwo byumva wese kumva ngo umusirikare avuye mwika iruhande rwa brigade hari abayobozi be hari inzego zose aragiye agezaho afata umupanga agatema umwana amuziza gusa yuko ari umwana w'umunyamurenge iki kintu gitesha rero iki cyabaye iso cyatumye benshi batibize ntibagiye ku masomo n'abarimu tuza kugaragaza akakababaro kacu kugira ngo n'isi n'ababikora n'abazumva n'ababibona barebe ibyo dukorerwa ku birenze kwihanganirwa tumaze iminsi dufusha abantu muri ubu buryo ntabwo ari uyu wa mbere wenda si nawe wa nyuma kuko imigambi yabo iracyakomeje kubona batwica batuziza ubusa bananiwe guhangana n'abadutera barananiwe kuturindira umutekano ariko nabo babaye abo kutwica iki nico kintu kitubabaza nk'abasore ba Minembwe kitubabaza nk'abasore b'abanyamurenge kitubabaza nk'abaturage bashaka kurindwa na leta yabo n'uburenganzira bwacu kubaho n'uburenganzira bwacu kugenda kugera hirya no hino n'uburenganzira bwacu gukora ibyo dukora byose twumva dushoboye ariko turabibuzwa nabakagombye kubidufashamo iki ni kintu kibabaje cyane yego hanyuma ubwana mutara ese ibi bikorwa kuko kuri cyamara zo sosio
abanyamurenge buri munsi bagaragaza akahinda kabo bavuga nk'uko wavuga ese mu mine nk'uko atuye amoko menshi nabo baba bafite kano karenganiro cyangwa ni mu bwoko bwanjye nabo baragafite ibibazo ntibyoba mu karere ngo bibe ku muntu umwe usibye nyine ko tubitegwa n'abakagombye kubidukiza ari bo leta harakarengane kihariye ku banyamurenge harakihariye ku bashi harakihariye ku bapfurero duturanye n'abandi n'abandi ariko abaha no mu minembwe turagasangiye twese abadutera abagombye kuturinda nibo baduhungabanyiriza umutekano kuko nta mayimayi waje hano nta groupe armé bavuga yaje guteza umutekano muke hano FARDC abasirikare bayo n'abakomanda bayo nibo baha batwica nibo batunyaga nibo batukorera ibi rero igikorwa nk'icyo ngicyo cyo kwica umwana muto nguwo mubona byo byara hereye kuki cyangwa se byo byara tebe oke nubwo atakundi no kubira yega nabandi batambuka bose baba kende ngo babice babamare nubundi barabitubwira ko ari cyo cabazanye kuvuga ngo batwice bazatumara iso nurwango ni ideoloji bashizwemo ideoloji mbi itagira discipline itagira icerekezo cy'igisirikare bakorera ibyo ngibyo nibyo bituma bakora ibikorwa nk'ibi byo kurangiza kunywa ibimogi n'inzoga n'ibiki byose bakaje kwivuta mu baturage barasa abaturage ba bira ubutumwa ugenera abantu bose ndetse na leta okay ubutumwa nabwira abadutegera bari hirya no hino nuko twihanganye nabo bihangane tuzapfira gushira ibiba byose tuzabyakira kandi tuzahangana nazo kugeza birangiye abashobora kudufasha mu buvugizi bo bidufashamo abo twunganira mu bundi buryo ubwo ariko bwose bo bidufashamo ariko nk'abari hano ibi bigomba kugira iherezo tuzakomeza kwihangana kwitwa bintu ngo rero reka turangize twihanganisha abanyamurenge muri rusange ndetse n'abatuye minembwe kuko iki kintu nabonye cyakoze ku bantu benshi aho ibigo byinshi byafunze ababyeyi benshi batakoze utuzi twabo kubera iki kintu ni ikintu gisa nk'aho cyabakoze ku gikomeri bari bafite rero tunagushimira ku mwanya watanze hanyuma reka tubihanganishe tunabasaba kwihangana cyane musubire mwihangane mwongere mwihangane reka tubifurize kugira umunsi mwiza murakoze cyane natwe tuyihanganisha abadukurikira bose bihangane nubwo badutoneka n'ibikomere tumaranye iminsi